Uramubaza iki? Umugaride wanjye uramubaza iki? Njyewe mfite ikipe nziza, ntacyo nyivana. Uwariye ariye kare, umwana arya mbere, utarariye mbabwize ukuri, wasubiza ba bavandimwe nakwereka njyewe imbaraga mfite. Abantu bazi gusudira. Umunsi mukuru ku banyamakuru n'abareba bose. Seva ntacyo mfite cyo kubaho. Muzagire sevarate nziza n'abasheri banyu. Banyita Bipope, murakoze. Nawe turagushimiye. Umunsi mwiza. Yanjye nitwa Gikundiro ruca gushwanyaguza, nta muntu n'umwe utazi. Njyewe nkunda Rayon Sport, umubiri wanjye no mu maraso yanjye harimo ubururu n'umweru. Biragaragara. Iyi ntsinzi rero urayiyumva mute muri aka kanya? Iyi ntsinzi iranejeje. Ibyishimo bigeze. Ibyishimo mbega byasabye umutima, ndumva mbega nanezerewe. Yego, none se wari uri mu kibuga, nako wari uri kuri stade? Njyewe nakubwira nitwa Rucagu Gikundiro rushwanyaguza. Njyewe ni amatwi nyine buvuze. Yego, wari uhari, wari uri ku kibuga. Nanjye muri stade. Match rero uyibonye gute? Iriya match urumva bamwita Tangwa Guruwari Ngongo, terekamo igitego, njye nyiterekemo, zamukana umupira, Bedi comeka pase, Tangwa arawufata, iki kirajyamo, ntabwo kigaruka, cyagezemo. Goal! Ibyishimo birahenda bavandimwe. Intsinzi nyituye abareba bose bo mu Rwanda n'abari mu mpande enye z'isi, ndagira ngo bose bishime kandi mbabwire ko buriya utaratsinze rero yarasigaye. Ntabwo Rayon Sport izongera gutsindwa n'andi makipe. Ubu tugiye dukubise ikipe ya Polisi, turayikubise, n'abapolisi bajya bavuga ati ikipe yanyu rwose yarakomeye, kuko nubwo badutsinze mu gikombe cy'amahoro, nubwo badukuyemo ari bagatwara igikombe, ariko bagiye urya munsi bagiye birahira bavuga ati iriya Rayon Sport yatangiye gucanga irangi. Kandi nanjye natashye mvuga nti nubwo dutsinzwe ariko niyo nabonye icyizere. Dore imikino ibiri irashize, twakubise AS Kigali, turongeye dukubise na Polisi, nta kipe yindi izongera kudutsinda n'iriya Al Hilal. Gusa nagira ngo bamuhe ubutumwa bareyo ejo, kubera ikipe ya Al Hilal bazaza tujye kuyishyigikira, kuko barabona ko u Rwanda rwacu narwo ruravugwa. Bazaze dushyigikire Al Hilal kugira ngo izakomeze yikarifiye. Urumva ibyishimo birahenda, tuzaba dufite n'ibyishimo nidutsinda Rumpopo. Ewana, ndakubwiza ukuri. Okay, noneho rero urabona Rayon izarangiza iyi shampiyona ku mwanya wa kangahe? Ubu tuvugana Rayon Sport yamaze isigajemo amanota nk'atatu, nk'abiri yonyine. Urumva ikipe ya mbere ubu ngubu Rayon Sport yatangiye guhatanira igikombe. Babwira ko bya bindi byose byatinywe, dufite abakinnyi babanzamo n'abasimbura. Kuva dufite abakinnyi n'abasimbura beza, dufite icyizere cy'uko tugomba kuzatsinda. Ubu ngubu nubwo twajyaga tugira ibyago tukavunikisha abakinnyi, akaribwo bituma tuva ku gikombe. Mwabonye ibintu byatubayeho kuri Faninganye muri saison ishize, kuko buriya igikombe twakibuze kubera Faninganye. Noneho ubu ngubu bose ni bazima, bose barakize. Urumva ubutumwa ngewe mpaye abakunzi ba Rayon Sport, ndagira ngo bahaguruke baze dushyigikire ikipe yacu ya Rayon Sport, tuyishyigikire mu mpande enye zose z'u Rwanda aho izajya, tuyikurikire, tuyitere ni twebwe gitego, ni twebwe gitego. Buriya igitego cya mbere ni icy'abafana. Buriya abafana bataje ku kibuga, ni ukuvuga ngo ntabwo igitego kiba cyabonetse. Ubu rero turi igitego. Mwabonye ko stade twari twayujuje, nubwo wenda bitari 100%, ariko byari nka 97%. Ni ukuvuga ngo noneho bajye baza umunsi twakiriye tuganwangereze kano gasitade, ubundi twikinire umupira wa mugani wa muririmbyi ngo cyo bana b'u Rwanda nimuze twikinire umupira maze dususurutse uru Rwanda. Muri hehe nkabarora? Abareyo muri hehe nkabarora? Abareyo b'i Nyanza muri hehe nkabarora? Murakoze cyane. Yego, itahiwe ni Mukura. Bo ubutumwa. Ijambo rimwe kuri Mukura dutaha. Mukura rero ngira ngo yabonye buriya agakubitiye imbwa akabwana agakubitiye akabwana imbwa nkuru ngo yotana amakenga. Uwo mugani ndumva ariko bavuga mwawumvise, nayo irya iriho irya imenge. Urumva tuzaba nayo irabizi. Reka mbe nyihore no kwivugaho byinshi, ibyo izabona izamera nka bya bindi yaboneye mu cyari yahinde, ariko nanze no kwivuga. Yego. Ndagushimiye papa. Murakoze cyane, Imana ibahe Ah, moto. Ongera akajwi. Njyewe ubu ngubu ndi umufana wa Rayon. Turagurika ariko cyane nyine. Njyewe nari ndi umufana wa Rayon, ariko njyewe naparitse moto nza gufana Rayon, ariko ubu ngubu ndishimye. Icyo ngomba Gutura iyi ntsinzi, Murenzi Abudara ntagenda ashigikire bari abakinnyi, abahe prime, abafashe byose, bazi gukina neza. Ariko umuntu umwe ntabwo ari gukora ibintu byose, kandi ikipe ni iy'aba Rayon. Oya, n'aba Rayon nabo bitabiriye, twabaye benshi. Urabona bakinye neza n'abakinnyi, ariko ikintu ugomba gusaba ni ikintu ngiye kugusaba. Ikintu ugomba gusaba abanyamakuru batwibasira, bakibasira n'iradiyo bita Samu Karenzi, ntibamureke. Bahita Bakame, bazi ku izina ry'igikwavu. Nakubonye uhamiriza. Byadanje. Nk'intore kabisa. Murakoze kumpa ijambo. Naturutse Nyanza ya Kicukiro, i Karembure. Ndabanza gusuhuza abantu b'i Karembure, mbifuriza n'intsinzi ngo bishime, abafana ba Rayon Sport n'abakunzi ba Rayon Sport, ariko by'umwihariko bagire Saint Valentin nziza, by'umwihariko y'aba Rayon nk'ikipe y'Imana, nk'ikipe y'Abanyarwanda kabisa, bagira ibyishimo kabisa. Iyi ntsinzi uyibonye ute? Intsinzi Nk'umufana, nk'umukunzi wawe wa Rayon Sport. Reka nkubwire, iyi ntsinzi nyibonye neza kandi nayishakaga pe, nayishakaga kuko ku manota 6, ku mwanya wa gatandatu, ubu nje imbere kabisa, ndishimye cyane. Nayishakaga kabisa. Mutsinze igitego kimwe Polisi mwayirushaga. Ese wowe urabona ari iyihe strategy umutoza yakoresheje kugira ngo mubashe kwegukana iyi ntsinzi? Ewana, strategy yakoresheje uyu munsi, urareba ko Abudara niwe wamuhaye gahunda iri ku murongo, niyo mpamvu ureba umutoza nawe yabigiyemo neza, n'abakinnyi batangiye kumenyera. Bariya twaguze b'abanyamahanga, urabona ko batangiye kumenyera kabisa, bari kubikorera. Igihe cyo kubabara kiri kurangira, ubu tugeze mu gihe cyo kwishima. Umuntu wavuye kuri Rayon rwose ayigarukeho, twishime, twongere twishime. Tugiye kujya mu bihe byiza nk'ikipe y'Abanyarwanda, idini ni Gaturika. Reba, umva ikindi kibazo rero. Mwari mumaze iminsi aba Rayon batishimye, bamwe bakimuka bakajya no ku mukeba. None uyu munsi duhuye n'umufana wa APR yaje gushyigikira Rayon. Icyo kintu uracyiyumva muti wowe nk'umu Rayon, nk'umukunzi wa Rayon Sport? Erega ikipe ya Rayon Sport na APR turi abavandimwe pe, twagakwiye gukundana, tugakundana pe, kuko nizo kipe zifite abafana benshi mu Rwanda pe. Nawe urabibona ukuntu mba nisize amarangi menshi cyane. Niyo mpamvu APR na Rayon ni tugomba kubana tukaba inshuti, ntabwo twakwiye kwangana pe, tugomba gukundana. Urabona uno mufana wa APR, nanjye rwose Gacuma w'ikarembure, turi inshuti rwose, ntabwo twagakwiye rwose kwangana, tugomba gukundana, ntabe mu rwango rwose, tugakundana kugira ngo amakipe yacu atere imbere, kandi no mu gihe tugezemo cy'iterambere amakipe yacu nyine akundane kandi duharanire no gutsinda. Murakoze cyane. Okay, turagushimiye. Murakoze namwe banyamakuru.